Ibintu mbere sinari mbizi. Ibi ntabwo biravuna, narabyize. Ariko mbere nabona uri kaboyi. Byaje gucamo rero, nabaye umukobwa. Waje kuba agakobwa. Hari umuhungu uzi wambara gutya se? Oya. Biragoye. Ubu ngubu uri agakobwa gasa neza rwose, kameze cyane neza. Gashima Imana. DJ Crush. Ngo ni crush wabo. Hari igihe umuntu yita ibintu abizi bakajya bamuhakanya. Izina rirarema. Kandi ibanga buri umuntu azi ibanga rye, avuga ati: "Njye impano mfite ndayizi." Abantu bakamuburanya, ati: "Njye impano mfite ndayizi." Shawe, impano yawe urayizi, Crush? Gute se? Nyine hari igihe umuntu abaza impano iyi. Utabivanga yanjye nizeye ko iyanjye uri kuvuga ariyo yanjye. Yego, Njye se ndi turi kuvuga kumwe, iyanjye, ndi kuvuga turiko turajyana. Turajyana cyane. Hari igihe umuntu abaza impano ye, abandi batayizi. Batazi izabo se cyangwa batazi impano y'uwo Batazi muntu? impano y'uwo muntu. Byashoboka. Ukiyita izina bakajya barihakana. Ati Bagatangira si iryo ryavuye Ati: "Uyu muntu yise warikuye gutya kubera iki?" Kandi wowe uzi impamvu wabyiyise. Cyane rega, bitangira Nawe gake rero buriya gake. ukimbwira ngo witwa Crush, aravuza nti: "Cira birarura, si ibyo bintu wita ni ibiki?" None waremeye. Aha ingo ziri gusenyuka, nabura Waje gute? Kwemera.